Ayiwe, ijuti ijuti ijuti. Urimo urareba shobuja se? Uzi ko ari amagi we? Saze wumva. Numva iki? Ibisabwa byujuje. Biranyariye. Birakunyariye. Nagarure. Wenda unyurira fanta. Fanta ariko ibaze kurya amagi, itireyi y'amagi ukayimara. Noneho warangiza ugahita wiyahuza fanta. Fanta litiro. Ubu ni ukuvuga ngo iyi cano impaye sote y'ibirayi, muyiteka gute mu ntuza? Sote y'ibirayi. Singize sote mwavanze n'isosi. Iyo se ni ibirayi? Ni ibiki se? Urya ibyo uhita umbwira ibyo ari byo. Nubimenya nta nandi. Nagiye ku macano menshi pe. Isosi imeze nka yandi twaryaga kera mu cyaro. Ikigoryi. Ntuzi uzi ko nakwivumburira ibiryo niyo wanuka. Nyine irya ako kantu kuri ibyo birayi. Akaboro bazibwira kare. Irya boro kureba kubyivugira. Uzi ko ari amagi we? Kuko ndeba kurya ndi iwawe uretse nkirira ko utarya ubugari. Mwana ubanze kwara ngo wirire kwinywera amata rero. Ntabwo yarya nyamabondo yicaye. Urabona umuntu yabona iyo ndakarya. Birahurira heza no kurya. Ndavuga ati ibi biryo birajya muri iriya ndabwo bikwirwa. Bose ngiye nta bana ngira. Ese wa mugani iyo usangiye n'abana bawe bigenda bite? Urabasigira, baragusigira. Bigenda bite? Barirwariza none se mba ndi burye mu rugo. Umugore wawe yaragiye yakize byinshi. Biranyariye. Birakunyariye. Ni byiza. Igi ni irinyari cyangwa umugore ni uw'inyari. Ngaho ndebera kweri uzi ibyo noneho turabyita ibiki? Nyamama. Ibyo turabyita ibiki? Ibiryo babyita ngo iki? Ni nyine. Ni amagi to, ni isosi y'amagi isanzwe. Ko ntarembeze. Biraryoshye cyangwa birabeshya? Biraryoshye nkawe. Wakigoryoshye uranze. Ariko biragaragara ko uryoshye. Ku maso biba bihagije. Cyane n'ibyo bintu. N'ibiki? N'ibyo bintu nywa. Ibintu ari ibya surarivure. Biraryoshye nkawe pe. Urumva ukuntu iryoshye iyo sosi? Yo isosi. Isosi iri hagati. Ariko noneho byagera kuri biriya bintu. Narigeze ngo ni wowe. Akumana isiko Nyamabondo afite ikibazo kiri seriye. Aha. None se nyuma iyo uhaze ubundi uba wumva umeze ute? Akenshi iyo abantu bahaze baba bumva basinzira, baba bumva bacitse intege, wowe wumva umeze ute? Ntabwo ngiye mbizi. Wumva waguma ukarya tu. None se nyine ko mba mpaze urumva hago wapfuye. Wowe ukora iki? Mba ndijuta. Iyo wijuse wumva umeze ute? Mba numva nishimye mu mutima no mu matwi. Ntabwo mba ntekereza nabi. Umutima no mu mutwe. Bivuze ngo ushobora kurya hano ukajya hariya ku muturanyi ugakomeza. Oya. Cyane iragabura. Sibyo? Obe. Obi. Obi. Obi iragabura kabisa. Nagiye ku macano menshi niya mbere mpaye igira igize imeze nk'ikirayi cya sote. Nabikubwiye ariko ko twe tugiye guteka ibitandukanye. Iratandukanye ariko atari wabitetse. Kubera icyo se wumva atari? Ariwe wabitetse byaba biryoshye kurusha wowe. Oya, iyi sosi ariko yayigira. Kandi uzi guteka. Dia. Oya mureke. Iyi sosi yagize amazi. Oya muri uzajya ngo yongere amande. Agira ngo ashyiremo utundi kugira ngo byorohe. Kandi impamvu nuko utari buryeho. Oya njye ntabwo. Kandi shakira ibiryo bitaranira ndabona ubugari desi ubu nabumara. Ako wapi? Oya bumara ntayo. Oya byarananiye. Byaranze. Gusa wallahi iriya ndihazwa n'iki man, ndebe ukuntu iriya ndingana. Nyamara uzi ko za bakantuza. Kande? Ntuza wa wundi bavuze ngo waramureba. Big Boss? Big Boss yishwe n'inda? Oya ntabwo yishwe n'inda, ariko ibi bintu turya rega burya biturema. Kandi Big Boss yapfuye na bino bintu byo kurya bitaraza. Yapfuye na bino bintu byo kurya bitaraza. Oya yarariye ndabizi kwa Yago. Yago gasore ateka. Yafataga oya kuri channel ya Yago yakundaga kwirira udufiriti. Akubita muri mayoneze kandi afite indi rutiyo yawe. Ukuntu ugenda wegamye kandi wakagenza uhagaze. Urumva ni ikibazo. Ese wowe ntubibona ukuntu ungana ko ari ikibazo sheri? Nta nubwo wakora abdomino ngo iyi nda igabanuke. Habe byo ndababiretse. Niyo inda niyo yawe. Ayo magambo yose urimo kuyavugira iki ndimo ndarya. Urya ngo nivumbure. Ibintu bivumbure kuko sinabyimarira. Irire. Aha. Nese buri uri kuri iyo umaze kurya uri nko kuri gahunda bemeze. Gahunda imeze tese. I Kigali. Uri nk'i Kigali mu Rwanda. Bemeze. Saze wumva. Numvi. Ibisabwa byoroshye. Utari anda uzaza. Ntabwo ndi anda. Ngende anda. Afana banjye rero mu nkunda kandi mu nkurikira dore ibiryo byarananiye. Shabye bisaga byarananiye. Yesu we. Cyane ngiye gupfa. Kirariye kirahaza. Ubwo. Nabundi nyuma ya kamera arabimara uyu nguyu namubonye. Urugo rurimo abana kandi mama uri mukunda arimo kuvuga nabi aragira ngo mbisige. Oya irire mana yangirire namwe y'ubugari. Ayiwe ijuti. Urimo urareba shobuja se? Ndacyaguhahira. Shobuja wanjye wamubonye. Uracyamahira? Nicyo bivuze se? Iyo uri gutura umubiri wumva nkiguhahira. Ntubibona? Kubera ko iyo telefone rero ufite imeze nka iPhone. Buriya abantu benshi bakubona bazi ko uri umubosi, bazi ko ufite 16. Nari umubosi naguhaza amagi yanjye wakibyaho. Nyaruke. Ngo nyagaruke. Ubwo bushobozi ndabufite bo niyo nyurira fanta. Nyagarure. Wenda unyurira fanta. Fanta ibaze kurya amagi, itray y'amagi ukayimara. Noneho warangiza ugahita wiyahuza fanta. Fanta litiro n'igice. Umva nkubwiye. Nagiye ku macano menshi. Niyo ya mbere ibiryo aribwo bwa mbere mbonye reka kwirarira. Imbere y'Imana. Ubwo ariko mubona. Ndabizi ariko ko ibiboro ari ubwa mbere kabisa. Oya ni kuri utaha tuzarya ibyo ukunda nubwo nkweretse ibyo utazi. Ariko ubutanza kwereka n'ibintu utazi. Oya utaha ariko ntuzame igicucu. Igicucu ni igiki? Kisombe. Ntabwo nkizi. Ntubaze. Ntabwo umugabo uramugirayo. Gajya kuri wese ayazane. Kumani. Ajye kuri wese ayazane. Oya ajya akora yose ayazane. Ayo akora yose ayazane. Umugabo wanjye wapi? Ntabwo ndabikora ibyo. Nta nubwo anayazanye namenya ko ari ikigwari. Kandi abizi ko mfite amaboko abiri nkora. Agira ayazana ariko nanjye ngira ayo nzana. Ubwo nawe urwo rwara ruvuyeho ni uguhiga supadipe. Nako ni uguhiga supaguru. Oya njye ntabwo njya ntera inzara. Wanturiwe ntabwo izo nzara ari izawe. Imbere y'Imana. Imbere y'Imana se garagaza aha. Aha ibi ni ibiki? Kugira ngo umenye urwara rw'umuntu ureberamo indani. Oya. Indani se wabibwirwa n'iki ko urebera inyuma ko ari ibyomekano? Ntabwo ariho urebera mani. Oya. Muri komenti batubwire. Ejo bundi twagiye gukorera ahantu. Muri komenti turimo kurira imodoka umukobwa urebera indani ntabwo urebera hano. Oya. Nyine muri komenti batubwire. None se kankubaze ko inyange nzifite ko zitabyimbye. Wowe nta nzara. None kankwereke ubu. Iyi ni creme, umva iyi ni creme. Creme ibi creme y'ibike. Creme irabanza ikagira. Ikarubyimbisha se? Yego. Noneho baba barasize kushe nyinshi kugira ngo umenye ko urwara rw'umuntu ari urw'umuntu urebera hano. Iyo ari ebyiri ubona rumwe. Niyo mpamvu utarya ubugari. Oya si uko ntabwo. None inkuru y'igikorwa ari igikorwa cy'ikinyamwanda kigiye kuri toilette kubera izibiheramo. Hambirwe mwana. Rose ntabwo uzi ko ibyo byara ubundi atari na byiza. Nyamabo ndagukubitira utangiye kuntera iseseme. Oya n'imbere y'Imana. Ariko nizo nzara none ngo ku kazi buriya ku mugabo urimo kumukora mu bwanwa ishaka kumwiba. Uvuga ati mo bebe. Kigali ahita guhereza byose. Nawe murimo ngo wepfara bakubwira. Zintere numve. Ariko gahoro gahoro. Uri umugabo ko bari kuvuga abagabo. Ngese myumve narembyumviye mwebye. Yes bafana mu nkunda kandi mu nkurikirana. Obe TV. Obe TV ni channel ya mbere igize gute ya mbere impaye amagi akaranze aryo. Savugishwe so bwa mbere ribe bintu vugisha. Imbere y'Imana bo mbere ntago njya nirara nicyo kintu bo mbere mbere yiye. Kana buri ikintu ngundira. Nta nijosi kigira ndebe urukundo. Uziko najo sigira ba. Oya ibyo byihorere. Gahunda yicaye ku mugatuza. Umindukije wowe. Ubu ngaruje wowe se. Oya ikibazo nyine gahunda yicaye mu gatuza nagwa. Ibyo byihorere. Nagwa hatandukanye ijosi n'umutwe. Yes bafana banjye mu nkunda kandi mu mucana ko yandi macano. Mudufashe mujye kuri Obe nawe atangira ajya agira ati kuva mu gitondo ibintu ba wari gahunda no imbere y'Imana kuva mu bintu bwo ujya muri toilette ni umukororo urekure. Oya ni nabona ariyishe. Ubu uvuga ngo ubu ntago ngiye gutaha noneho njye kwishakira udushaza ndumva nshaka amashaza. Nyarya muri hotel ariko bari duki. Ushaka menshi. Ndashaka ikiro. Kukirya ndi uwumwe. Ikiro kimara. Ese kiba amashaza. Ikiro inyama urya ibiro bingana? Ibiro 3. Inyama. Izina ry'Imana. Mani wibeshye. Nose ko imbwa izimara imbwa indushinda. None se hari imbwa ikuruta? Ndi imbwa. Oya. No hari imbwa. Ndi imbwa. Oya ndi kukubaza hari imbwa ikuruta? Ndi imbwa igenda ku manywa ndi imbwa igenda nijoro. Ntabwo uri imbwa ariko hose hari imbwa ikuruta. Ndi kuvuga mu myaka cyangwa mu bunini. Wenda yongera general mu mbwa. Cyakora abantu uzagaruke tuganire wallahi. Sibyo? Ira foto ra no mugabo wawe uri imbere wowe uri inyuma. Ko wamwihishemo. Akaboko nakanjye nacishijemo hano. Wari witsimbye. Oya ntabwo nari nitsimbye. Wakuwe ko hari ahantu twari turi gutera story. No umuntu ahita arekura. Ni telefone se? Iriya ni telefone. Ni Muna. Umuntu uramubona. Naze ko ndaba umugabo wawe afite nk'imyaka 50 ukaba ukiri muto. Usha mugabo wanjye nta n'imyaka 40 afite. Nta myaka 40 afite? Nuko bazarabaye uruyenze. Ni izina ry'Imana. Nese ngiye sinzi ifite. Oya imvi zo ni posira zivukana. Ntacyo bivuze. Sudari vraiment. Yese mfite imvi ko. Naze byo sinzi ifite. Oya umugabo wanjye afite imyaka 29. Ngiki? Na 39. Sorry. 30? 9. Ugiye kuvuga ko tungana? Nukuri yavutse muri 86. 6 na 5. Niba yaravutse na 5 burabe 41. Yaravutse na 5 41. Bigaragara ko ari mukuru rega. Nukuri ko bana myaka 40 afite. Ndenda bikubwira nk'umuntu tubanye tumaranye imyaka ihagije kugira ngo mbe mu. Hoshi none se buri se akamera ko ashaje niba akora akazi neza gusaza ni mu mutwe. Oya ntabwo ikibazo ari akazi kuko ashaje nakubwira ngo arashaje ariko aracyafite imbaraga sibyo? Ariko ntabwo nukuri niyo myaka imbaraga za gusa nyine hari igihe nyine biba ngombwa ko umuntu amera kure wenda hari igihe background konta hari ABCD bose wihangane nta kundi nyine arihanganira iki kuba afite umugore umukunda nta mugore afite gute kandi wazi kamufite kandi ubona ko ukunda ibintu by'ubugeni oya biriya byose babimpaye mu bukwe wanakoze ubukwe urarahira yego mwega cyane. Ubwo no mu bibi byiza. Ngiranya. Okay, ndamushimira ko yankunze, nicyo gikomeye. Oya, kubera gukuye muri 8,000,000 z'abakobwa akagutwara. Yego. Wari waragumiwe. Nibyo ariko mvuze. Wari waragumiwe. Ndamushimira. Inde wagumiwe? Umva anabazi imyaka yanshakiye. Bafana mudukora kandi mudukwirakirana rero n'ibintu byose tutabivuga kuko nabonye uyu mugore avuga. Kavuga se byinshi n'uri ibirenge wambwa. Naho akagaruka. Ahambirwa. Ye? Bamukanye uri bonye timuka. Ntabwo we noneho se ibintu ugira ugenda uterura abaye kubibakubita hasi. Ngewe noneho tugeze kwa Mani. None se bishaka. Nakugiriye agaka. Sinaguhaye nimero ye. Ninde? Muhamagara umubwete mpuzana nyamabondo. Ninde? Wowe. Wowe se muhamagaye byakwanga. Ninde? Nta muntu ufite wo kuvuga. Ngewe imiterere yanjye ntabwo nyampamagara aba boss. Ni none mu miterere yanjye urahazi. Mu miterere yawe? Sinabonye ari mu birenge. Ibirenge byanjye nta kibazo na kimwe bifite ko atari ibikuri. Oya ufite amano mabi. Ngewe umwega? Warakubeshya. Ni ibice. Ibice ni ibya Cyo disi ahantu hose. Hose kabisa uteye nk'abagore mu gipangu. N'amano. Asa abagore mu gipangu baba bateye bate? Uyu mugore wacu mu gipangu bamwita mama Kariza. Muzagura mu tipe. Wavukanye inzoga mu mutwe ko mba mbona hasi. Inzoga? Oya ntabwo na. Cyangwa mama yagutwise gahunda yikurikirana. Oh ntago yigeze agira. Ntago yigeze ananura. Mwese murabana bangahe iwanyu? Ntago mbise. Papa wawe nta joro na rimwe yigeze apfusha ubusa. Wi. Oya. Nta kibazo nabihata nabiteka uko bishaka. Mwitekera agafiriti sha. Uragashaka nakakagutekera? Reka ndahasi. Ndashaka kurya amashaza. Ikibazo se kugiye kwicisha abantu inzara basi birire niba wowe wana. Ese njyewe n'ubuvango nge nahaza ibiryo bisiga byaranira abafana mu nkuna kandi munkurikirana. Ciao ciao nakagaruka ubwo turasabwa iki? Subscribe na share na comment. Hari impamvu baninjije umwuka. Sinababwiye kivura mu tugifite ibinone nk'igihumbi. Oya se wumva ko ari impamvu tuzuye. Niba utinjije umwuka ahubwo ntabwo wuzuye wanuriwe. Nese abantu bose binjije umwuka bavuga ngo ni ukuvuga ngo uba winjiye, ni ukuvuga ngo uwo mutsohoye mbanye ngomba kurekipera kugira ngo mpare nuzuye. Wajya we. Ibinure birakwisha ahubwo wereka nkubwira. Niba ibinure binyishe ubwo uzandye. Oya ntabwo nyarya abantu. Njye sinanarya inyama by the way. Reka. Niyo mpamvu uzi bino bintu byiza. Ubu urabona bya bindi bita izi nyama z'abadivarya bazita gwiki. Muna tofu urazizi? Ndazikunda cyane. Nizo zanjye. Tuzazirye. Sese ari wabitetse. Ngende nzi ko ari wowe ubiteka. Nzabyitekera none. Ariko nuvuga naje kureba mbona usanga ukunda abagabo. Kagaburirwa amabi. Ukura no kuvuga. Niyo mpamvu tugeze ujya mu gikoni. Bafana mudukunda mugize naho akagaruka ubwo ni episode ya mbere hari ya kabiri. Ciao ciao.